tuvuge mu mazina yabyo ngo hari inshuti atigeze arekura ndetse akajya abwira umusore ko abwira Lionel aca ku ruhande ntabyemere ntabyakane urabona yusi biki n'ibiki Lionel ngo aza gufata umusore ngo w'inshuti ye amwohereza Nigeria ngo yashoyemo amafaranga umusore agiye Nigeria atangira gutereta umukobwa ari he ari mu Rwanda arangije amusanga ngo Nigeria ari ndusanga ndi Nigeria umukobwa asanga umusore ari ne asanga uwo musore yego niyo makuru angeraho bararyoshya bamaze kuryoshya umusore kurumva yarari ku kazi afata ifoto bari mu bihe byiza arapostinga yari amaze kumuha happiness ashyira kuntu za kuri stati ya WhatsApp aratwika Lionel akora ntuza screenshot kuri stati ya wa musore ayoherereza ntuza Arine Arine ararira ndasebye ngize gute aravuga ati rero nibyo koko narabikoze naguca inyuma ngira ngo he n'amakuru yagiye hanze avuga ko Lionel yaje agasanga inzu babanyemo bakimara gukora ubukwe irafunze urufunguzo ajya kurufata kwa nyina w'umukobwa umukobwa yibereye igisenyi ku mushere we mushyashye bamwita Jimmy so bakavuga ati rero byaje kumenyekana ko iyo nda itari ya Lionel bavuga ati ni iyo musore w'igisenyi bamwita Jimmy ashakanye na Jimmy ubukwe bwiza bazabye ariho ngo nakobwa ariko nanone umuntu akibaza ngo amaherezo azaba yahe kasi episode niko nitwerekanizere ko umeze neza cyane ku kigano bya Max TV aho wabuherereye hose hirya no kwisi rekanizere ko umeze neza cyane nimutameze neza nkwifurije kwihangana no gukomera kubane bari hano mu Rwanda n'abaranze imbizi z'u Rwanda mwese nizere ko mumeze neza hari abantu badukunda cyane by'umwihariko twiciye muri Semporo n'ahantu hanini n'ahantu heza n'ahantu hagutse n'ahantu ushobora kubera ubukwe bw'abantu reka numva abageni batanu batandatu hari ubusitani bwinshi butandukanye hari maison de passage nyinshi zitandukanye hari restaurant nyinshi hari parking nini cyane kandi haroroshye kuharangira abantu ni hano uzamuka ugana mu mujyi hano kuri peyaje uraza rero ukakirwa neza kandi kuri service nziza ku biciro byiza ukava unyuzwe mu buryo butangaje reka tuze gusangira ibitekerezo kuri no nkuru uyu mugabo ni ubwambere tugiye kuganira ariko ibintu atuzaniye biri sensitive cyane agiye kutubwira ibyo abandi bantu batababwiye cyangwa se agiye kutubwira ukuri twagiye tubivugaho tugenda tubicaje rimwe na rimwe kubera ko tuba tudafite amakuru reka tuganire nawe tuze guhana ibitekerezo muri comment session hanyuma ubikone gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu buryo bukoroheye nshimye abantu bose bakoze subscribe kuri Max TV yitwa Sibomana Emmanuel ikaze kuri Max TV murakoze cyane umeze neza meze neza nawe urabibona nange meze neza cyane yego ariko ejo bundi nari mfuye utabona ndi guseka niki ejo bundi nari mfuye umunsi mu minsi nk'itatishize narwaye indwara yo guhera umwuka no kubura umwuka numva neza ndarangiye ariko nagiye kwivuza ubu ngubona niyo mpamvu ndi guseka meze neza ariko ujye ukora ga sport ndahikora ariko si cyane ibaha byari byavuze umwuka uhagije kwicyo dakora ga sport ndayikora mbere yo kugenda gusimbuka niki wenda urumva sinyikora cyane cyari nkiri muri secondaire muri cycle sport najya nyikora muri karate ariko wenda ubu ngubu nabiye nkubihagaritse kubera izindi nshingano niki nicyo cyabitese ubwo agasiporo haraguhe no kubura umwuka kwa muganga bakubwiye ko byari byatewe niki bo ubwo numvaga nkomerewe cyane nahise nitabaza kujya muri farumasi birumvikana hafi aho ngaho ariko njya no gushaka hari umunyamakuru kazi wandangiye ivuriro ntari buvuge hari umudogiteri bari specialize ku ndwara zo mu buhumekero niki baragenda barampima basanga bafata n'amaraso niki babura indwara nakeka kwenda yaba ari asima igiye kumfata ariko basanze atari yo basa nta ndwara mfite nta infection niki bambwira ko ngo mfite ibibazo byinshi mu mutwe nyine ngo ni ibijyanye na psychology nyine bandangira kuzashaka umu psychologue ubu ntegereje kuzajya muri iyi minsi nyine ngo ni stress ni kandi nibaza ko nta bibazo nibaza byinshi mfite birenze iby'abandi simbizi rero ngo nzajya bakubwira ko ufite ikibazo mu mutwe ntabwo wagize ubwoba ngo ntabwo ikibazo cyo mu mutwe byari bamwe ngo runaka afite ikibazo cyo mu mutwe ngo ni kwa ngo ndatekereza cyane ngo nitekerezaho cyane ngo mfite ibibazo byinshi nyine byo kwibazaho no guhangayika ibintu nk'ibyo ngibyo niko muganga dogiteri yambwiye ariko so far ariko meze neza meze neza njye nta ibibazo mfite n'ibintu bya rusange by'abandi bose nta by'umwe hariko mfite ni uguhiga nk'abandi yuzi ko nko muri Kigali nyirinzi utamufite umwenda utabura utabwiriwe ejo uzarya
ndumva nta kindi cyampangayikije nta kindi siko bimeze se oya niko bimeze cyane yego nisiba bana rero ni umukinnyi wa filime theatre ndetse akaba n'umunyamakuru mugenzi wanjye reka tuganire hari ibintu nabonye ejo bundi ntabwo ndi buze kujya kure numwe mu bantu bafite amakuru ashora kuba afite igihamye cyangwa se adafite igihamye ari buze kutubwira kubijyanye ni senyuka ry'urugo rwa Bijoux ndetse na Lionel Sentore reka tuganirize ibyo iby'uru rugo isenyuka ryabyo igiye kubiganiriza abantu bihera hehe wabikuye hehe wabimenye gute kugeza kuri ubu amakuru mashya y'urugo rwa Bijoux na Lionel Urumva jyewe mbanze bashimire kuba ko mwantumiye nshimi n'abantu badukurikiye bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye bari mu Rwanda mu mahanga badukurikiye ikindi kwa uburemere bw'ibyo ngiye kuvuga basherenge kino kiganuri bakigire 1M miliyoni imwe kubera uburemere burimo ya nta guca ku ruhande kubera ko ibyo mba ngiye kuvuga ni ibintu mba nabanje gushakisha nirinda bura gupfa kugenda kuvuga ni umuntu antumiye nko mu kiganiro inshuro nyinshi mbanze gukora ubushakashatsi nagiye ngana n'abantu bo mu ngeri zitandukanye ku ruhande rw'umukobwa urw'umusore n'iki mbona mba mfite ibintu byinshi byo kuvuga yego nta gwamenya amakuru yose amakuru y'umwimereranywa nabanyirayo ariko babandi banyira ubwite bafite inshuti bandi twita ngo inshuti za hafi nibo bagende bashyira ukuri hanze nibo bagenda bashyira. So kuba navuga ro ko hereye herero. Ujya kubaza wahereye. Na wahereye kuri ruhande. Ni nibaza ko ni baribanga rya kazi ni nko kuvuga ngo wagiye. Wendi kwibaza wahereye kuruhe ku ruhande rwa Lionel ujya kumeka kuri. Urumva ntabwo nahamagaye Lionel. Nta nubwo nahamagaye. Ujya kubaza abo bashuti be nyine. Bo. Ntangira kubyinjiramo nabanje mbaza inshuti za hafi zo mu Rwanda. Ni umuntu usanzwe ariko nzi ko afite amakuru ni navuga ngo ni inshuti ya rusange ku mpande zombi inshuti y'umuryango iyo umuryango ariko nuhoya ni umuntu nzi ko hari amakuru azi nkurikizaho kuvugisha abantu bo muri Belgique ko Lionel arwazi aba Belgique mu Bubiligi niho akora akazi ashakishiriza imibereho ndongera mvuga n'abantu b'igisenyi b'igisenyi aho umusore bita Jimmy ari nawe ugiye kurongora Bijoux atuye urumva no gushakisha amakuru gutyo rero uhereye ariko abose baguha amakuru nk'umuntu mukuru ikindi abantu bamenye nge mba mu bintu bya mu bastari ndi mwisi y'abastari ntago mvuga ibyo buhinzi ntago nizi buhinzi ariko mba mu bya bastari niyo mpamvu tuvuga ku bastari kandi uri umustari abantu bagomba kukuvuga nkuko nange hari abamvuga baramvuga nk'abavuga yego kugeza kuri burera abantu baba bakiri kwibaza ndumva warashakishije turi buzone kugenda tugaruka kuri buri ruhande abantu babibaza kuko inkuru n'impamu Arine ndetse na Lionel bamaze gutandukana cyangwa se niya nkunizankuru z'ibihuha no gutwika no guharabika no gusebya Bijoux no gusebya Lionel mu byukuri twibwire ubundi tugiye ntabwo nize amategeko njya mbona hari abanyamategeko jya wakira ariko tujye mu byacu by'abastari cyase no mu buza busanzwe iyo bavuze ngo runaka ngo aba couple runaka yatandukanye nuko baba barasezeranye mu mategeko siko bigenda se yego ntabwo uyu munsi nahagara ngo mpagare ku maguru yombi ngo mvuge ngo Lionel na Bijoux batandukanye sinzi bo ntabwo sinzi nimba twabita ngo batandukanye batarasezeranye mu mategeko hari foto wanyereka bari mu mategeko tubyite ngo iki kugira ngo abantu kuko barabanye nk'umugabo n'umugore bakoze ubukwe ngira ngo n'ubukwe bw'igitangaza bwabaye basezeraniye mu giporoso Pasteur Antoine Rutayisire niwe basezeranyije so byaragaragare ko ntago bigeze basezerana mu mategeko iyo bavuga ngo runaka na runaka batandukanye mu buryo buri official nuko batandukanye ariko barasezeranye imbere y'amategeko ni nayo mpamvu uyu munsi nta hantu bajya kwa kagatanye siko bimeze se ariko sinzi ngo turabyita ngo iki reka tubyite ngo batandukanye kuko twabonye ntabwo bakibana nk'umugabo n'umugore reka dukure bakibana nk'umugabo n'umugore reka dukure hirya ijambo niko nje mbitekereza ntibakibana se koko nk'umugabo n'umugore uyu munsi ngira ngo urabize muri weekend ishize atari ingi tuvuyemo ku itariki ebyiri z'ukwa karindwi mu bibiri gihari igitaramo cyakozwe n'umunyarwanda ubu ngubu ukunzwe cyane mbo abanyarwanda abahanzi b'abanyarwanda barakunzwe ariko Davis D arakunzwe ha igitaramo yakoreye Belgique Lionel yashyiririmbyemo iyo biba rero nka mbere yari hari kuba hafashwe utu video akatwereza Arine agatwika umugabo wanjye Sheri yatwitse
Niki subwo sicyo nake twagiye wenda komeza ndakomeza. Nurugera nyine. Ikindi ngirango urabize nyuma bamaze kubana bakoze ukengira ngo mu kwambere. Wenda birahera mu kwa 12 kwajya mu mihango yo gusaba no gukwabira nk'ibyo ngibyo. Ariko amafoto yose bari barafashe habari ko n'umukobwa n'umusore yose barayasibye. Urumva? Barayasibye abari umusore abari umukobwa. Ndetse umwe yani following undi ariko ngirango umusore waracya followinga umukobwa kuri Instagram. So haba hari impamvu nyinshi ariko ugende uhabwa na babandi twita ngo munshuti za hafi. Munshuti za hafi rero ka duhere munshuti za hafi za zindi wabajije za nshuti wabajije noneho bahuriyeho bose. Bakubwiye ko byagenze bite rero. Bo umunyamakuru ubunyangamugayo bukeya umunyamakuru w'umuhanga warica uravuga ati reka nange inkuru nyikurikirane. N'ubundi icyo bavuga nuko harimo umwuka mubi, umwuka utameze neza kubera ko iyo wari umusore wari umukobwa ufite inshuti z'abahungu ufite inshuti z'abakobwa iyo wiyemeje kuvuga ngo ngiye kubaka zose urazisezerera mu bigendanye n'urukundo mukamwasigara muri abantu muhurira mu kazi runaka n'iki ariko mu bigendanye no gukundana ugomba kubishyira ku ruhande. Amakuru nagiye numva nuko umukobwa hari inshuti atigeze arekura z'abasore atigeze arekura tuvuge mu mazina yabyo ngo hari inshuti atigeze arekura ndetse akajya abwira umusore ko abwira Lionel yaca ku ruhande ntabyemere ntabyakane urabona yusi biki n'ibiki kandi Lionel nawe agahabwa amakuru n'abandi byanze bikunze abafite inshuti ze mu Rwanda n'iki bakamwohereza amakuru ngira ngo hari n'amakuru yagiye hanze avuga ko Lionel yaje agasanga inzu babanyemo bakimara gukora ubukwe irafunze urufunguzo ajya kurufata kwa nyina w'umukobwa. Umukobwa yibereye igisenyi ku mushere we mushyashya bamwita Jimmy uze kujya kureba kuri Instagram n'ubu ngo uhitujyaho. Instagram ya Arine iri ifite abafollowers benshi. Afite Instagram ebyiri. Uri busangaho umuntu bita Jimmy niwe aramubo afollowing. So umuntu w'igisenyi niyo makuru bagiye bampa n'iki. Ntabwo nigeze ngigisenyi ariko hari umunyamakuru naganira nawe w'igisenyi n'abandi bantu babaturage basanzwe abantu bagenda babivuga gutyo. Lionel yaravuyeho icyo gihe aza kureba aza mu rugo rwe. Aza mu rugo rwe bambwiye ko yara hari igihuha yari yumvise ko umugore we yaba hari undi musore ngo bacudikanye ngo azavuye ngo mu Burayi azaje kureba kuko ari byo atunguranye atigeze amuteguza asanga ngo inzira kinze iyo makuru mfite. Akimara gusanga ikinze arabaririza nyine urumva yaramuhamagaye ati ntiri ajya bamurangira kuri ufunguzo ruri kwa nyina w'umukobwa ajya kwa nyina warine kwa nyirabukwe angera kwa nyirabukwe yego ajya kurufata bavuga ko ngo hari ahantu ngo imbare mu bintu b'inshuti ni byo kuri mangatanya ariko nibaza ko ntanduru ivugira ubusa ku musozi wenda bivuzwa n'umuntu umwe ushobora kubyumva ariko ibintu biba bivuzwa n'abantu barenga batanu n'iki wenda hazabaho wenda kuba mwaza Shakarine nawe akagira ikintu abibabwiraho cyangwa se mukazanahamagara Lionel ariko nuko. Aho ngaho ni ku ruhande rwa wa muntu wabajije mbere y'uko ngeraho ngaho none se bapfuye iki hagwa erega abantu ikintu baba bapfuye mu by'ukuri hagati yabo nibo baba bakiziranyeho ariko hari inshuti zafi zigenda zivuga uribuka ko Lionel aho abo mu Bubiligi hari umukobwa bakundanaga nabo ba mu Bubiligi baza kugirana ibibazo baratandukana ariko batandukana ari umukobwa umwanze niyo makuru nahawe n'abantu ba Belgique kandi nanze kwirengera amakuru y'umuntu umwe mbaza nibura abantu bagera muri batatu gutyo. Umukobwa rero amwanze bihuza nuko Arine hari umusore yasubije impeta si urugambo nawe yarabyemereye hari yagiye bitangamo ibiganiro hari umusore yasubije impeta barahura bomurana ibikomere n'iki mukomurana ibikomere wari umwanya mwiza mu by'ukuri uyaburese gatoyi. Lionel yakundanye n'umukobwa mu Bubiligi. Baza gutandukana uwo mukobwa. Ari umukobwa ari umwanzi. Ari we wanze Lionel. Amakuru angeraho nahawe n'inshuti zafi ziri mu Bubiligi ngo harakaza atarazi gukora ko mu cyumba munsi nzitiramibu. Niyo makuru nange yangezeho. Amakuru tudafitiye gihamya. Nawe nahawe nange gutyo. Yego. Ndabivuga gutyo mu mazina yabyo. Turabivuga mu mazina yabyo. Harakaza atarazi gukora. Ko munsi nzitiramibu. Mu byaho ngaho mu cyumba. Mu cyumba. Lionel amaze gutandukana n'uwo mukobwa ahura na Rine nawe amaze gusubiza impeta. Amaze gusubiza impeta. Yego. Aha. Ye barakundana. Aha.
kwanga umwe yomora ibikomere undi urumva bose buri wese yarafite igikomere yatewe n'uwo babuhuye mbere komeza none aho niho ntare n'ubwo barakundana ariko abantu bakavuga bati Lionel aza kumenya bo birazo ko ari ne numustari yagaragaye muri bamenya kandi bamenya uzi ko numukinyi wa filime nabona akinisha na filime amaze kubaka izina muri industry ya filime mu Rwanda rwa sinema hano mu Rwanda ari ne yabaye umustari nkanje ku giti cyange Lionel ntago nari muzi namumenye kubera ibyo arine nibaza ko so hari amakuru agiye mugeraho ko afite abandi bagabo ngo akundana nabo arine ubwo ni Lionel amakuru amugeraho amakuru agera kuri Lionel ko afite abandi basore niki Lionel ngo aza gufata umusore ngo w'inshuti ye amwoherereza Nigeria ngo yashoyemo amafaranga ageze Nigeria ngo Lionel ashora amafaranga aya kasi pizza n'urugero ya Nigeria ungeragereze uyu mukobwa ungeragereze ari yego ko ankunda tumwe twajyaga dukora kera twiga za primaire kavuga ati ugashaka kandi kanimero ukandikira umukobwa kugira ngo urebe nimba koko n'ukuri ngo nago hakandi avuga ko afite umukunzi ndabyina kuko amavuga nti ni ngiye number 1 musore agiye Nigeria atangira gutereta umukobwa ari he ari mu Rwanda ari mu Rwanda tuvugisha uko ariko bari ngo bari batarakora ubukwe bari batarakora iyo nere yaratarakora ubukwe na Bijoux ariko bari mu rukundo urumva Bijoux yarasubije impeta na wa musore Lionel yaranzwe yacyera benzwe tuvuge mu kinyarwanda cyabyo na wa mukobwa ajya mu ntuzo tuvugisha kuri tuvuge mu mazina yabyo bamwe mu bakobwa si bose bamwe mu bakobwa na cyane cyane bano bo kuri social media abasire queen iyo umuhamagaye uri hanze y'u Rwanda wenda hanze hirigiye kure mu hugu benda bigaragara nda utari mu bigo duturanye uri za Nigeria muri America mu Burayi Dubai akwakirana yombi ntabwo ari bose ariko bamwe muri bo byo tubiziranyeho yego abamakanya bajye muri comment banyomoze nibintu tuziranyeho arangije amusanga ngo Nigeria ari ndusanga ndi Nigeria mukobwa asanga umusore ari ne asanga uwo musore yego niyo makuru angeraho bararyoshya bamaze kuryoshya umusore kurumva yarari ku kazi atafata ifoto bari mu bihe byiza arapostinga yari amaze kumuha happiness ashyira kuntu za kuri stati ya WhatsApp aratwika ibyo byo wabikuye na makuru nange nahawe nabahehe bo bonono naba ntabwo najya kuvuga ngo mu bubiri gi cyangwa na harabaye amaye bari mu Rwanda nabona yumvanye sinshaka kugaragaza source kuko kuko ashaka guhita cyekwa bivuze umuza Lionel amaze kubona se ntibyaba ari ibihuhara okay ntacyo nibiba ari bihuha arine cyangwa se Lionel azabinyumoze baza guhamagare bampamagare muduhuze mbisubiremo nanye mfite nanjye abo nzazana n'iki tuburane turebe komeza rero Lionel akora ntuza screenshot kuri stati ya wa musore ayoherereza ntuza arine arine ararira avuga ati neza ubukwe burapfuye ndasebye ngize gute aravuga ati rero nibyo koko narabikoze naguca inyuma harakazi nari ndimo kae kansabaga kwemera kuryamana n'umusore nuko mbabarira rwose sinzongera ntago nabigambiriye niki ati ndetse n'ikimenyimenyi rwose ubaze mama wanjye umbyara aranarahira rwose ararira umusore impuhwe ziramufata ako kanya gikupa telefone ngo ahita hamagara mama we ati mbabore rwose nakoze amakosa naciye umugabo inyuma ntunsenyere umugabo nakubaza umubwire gutya na gutya umugabo abajije nese urumva umubyeyi yasenyera umukobwa we ibyo arabyihanganira hani bindi byagiye bikurikiraho bigene no gucana inyuma n'iki ngira ngo nicyo cyarakaje Lionel ikindi sinzi nimba ujyugana n'abantu baba mu bihugu byo mu mahanga iyo uri mu mahanga tuvuge wenda kasi epizo ari muri Amerika ari muri Canada ari Belgique mu Bufaransa ukundanye n'umukobwa wenda ukundanye na Shadibu reka muvuge we nta kibazo n'ubundi ari mu rukundo urukundo rumeze nabi ubonye asomana ariko aratwika ni nawe wemera ko ari umusire queen yaranabinyemereye na video na audio ijwi ndarifite kuri Instagram yanjye sibomana kadomo ema we ni umusire queen ndabimwita ko we yarabinyemereye ku giti cya iki so uri muri Amerika uri mu bwo byo mu mahanga ushaka kumujyanayo ni ukuvuga ntabwo wamujyanayo uterekana ko mwasezeranye mu mategeko bino twango twagiye ku murenge gusezerana mwajya mu gukora bino twita gusaba no gukwa mwajya mu rusengero aho mwajya hose mwajya kwa padre mwajya kwa pasteri ntabwo bakwemera ko ujyana wa mugore wawe muri Amerika cyangwa se mu kindi gihugu cyo mu mahanga cyangwa senda umugore umugabo bitewe n'uwo mwashakanye ntabwo bakwemera mutarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko
bikwereka ko Lionel kuva Belgique akaza mu Rwanda agakora ubukwe kwa Antoine Rutayisire mu pasteur twemera ngo bamuha miliyoni yarazi ibyo akora atemeye kujya gusezerana mu murenge ubuka ko nk'umuntu uba muri diaspora abizi neza ko atakwinjiza umugore we muri icyo gihugu batarasezeranye mu mategeko ariko araje amwumvisha uburyo ki gusezerana bisanzwe nta kibazo ari nde umvisha nde umusore abibwira umukobwa ko nibaza ko arine nimba yari yiyemeje kujya kubaka urugo kandi imbugiye kubaka urugo umugabo aba mu mahanga agomba kumusangayo yagombaga kureba kure akavuga ngo se umusore ashaka ko dukora ubukwe tutagiye mu murenge ngo dusezere mu buryo bwe n'amategeko nzinjira Belgique gute nibaza ko wenda akwari nk'agatego yatezwe wenda cyangwa se atarebye kure cyangwa se inshuti ze za hafi zitamuhumu y'amaso ngo abashe kubibona ikindi wenda nka n'ese bivuga ko ari we wanze kubakora mariage civil cyangwa se gusezerana imbere byemewe n'amategeko ntabwo byo ari nese yabyanga gute nese urumva aramutse abyanze tuvuge wenda tuvuge Lionel barabimwangi urumva gukora ubukwe bwe mu rusengero byari kumumarira iki atazabasha kwinjiza umugore we umugore we Belgique ikindi ku muntu ba Belgique cyase mu kindi gihugu baba hariya barakora monchere barakora niyo watsuruhushya vuga ngo yongeye gukora ubukwe yongeye kugera gute baguha iminsi baze kugira ngo utice akazi kabana nimba ari ibyumweru bibiri watse cyase mba ari ukwezi ntugomba kubirenza nese ubwo yari kujya muri theatre yari muri theatre yari muri filme kuza gudepansa amafaranga yateza indege ubukwe ibiki gusubirayo niki aje muri theatre muri abo bantu mwaganire nta wigeze ubaza akabazo kamasiko nk'umunyamakuru ngo mubaze ati kubera iki utekereza ari inde wanze ibi bintu byo kuba bakora mariage civile se wabyanze yaragamije iki oya bo inubundi cyo bahurizaho ni kimwe ni cyerekana ko bwo ngo kasiye Lionel we yarazi byarimo gukora yarazi kuko tuvugisha kure hari umuntu tujya ducatinga ariko ni benshi bagiye babigarukaho byaranavuzwe ku munsi w'ubukwe bwabo bavuga ati bara nta kintu ubona muri ari amafoto bagaragaza ko nyine yari ne yaratwite nubwo nyuma ngo bitaje kugenda neza niyo makuru ibiki bitageze neza ibyinda sinshaka kubyinjiramo ariko bavuga ko yaratwite niko abantu benshi bagenda bavuga akaba atagitwite ubuse yego kandi akaba atarabyaye yego so bakavuga ati rero byaje kumenyekana ko iyo nda atari ya Lionel baba ati ni iyo musore w'igisenyi bamwita Jimmy niko amakuru anshyira ariko Jimmy ntazabatwara mu ntazatabaza inzego ko wasama umubeshyera none se bo ubwo nawe azavuga nimba bamubeshyera niki nibaza ko ntanduru ivugira ubusa ku musozi ikintu buriya iyo kivuzwe n'umuntu umwe ushobora kwibaza ngo kuki ari umwe ariko iyo kivuzwe n'abantu barenze umwe niki nibaza ko icyo kintu byanze bikunze haba ari impamvu yacyo kandi ikindi ba Jimmy se ko ari benshi ubwo Jimmy uyikeka amababa azaze kuri Max TV aba anyomoza bati barambeshyera nubwo bavugaga Jimmy ninjye ariko kuko nimba wenda uzashake uhawe na Hamwa cyase devoir yo gushaka Bijoux kuzamubaza ubundi nimba following abantu haba hari impamvu bafollowinga uzaba mubaza utari kumana followinga umuntu bita Jimmy kubera iki mufitanyire hesano ni muntu ki kuko nta musare tuzi bitwa Jimmy uretse Jimmy gatete wo hambere muri football hari umuntu uzi bitwa Jimmy umustare wawe ndiwe muri family umwe warongoye warongoye yego ariko ntabwo ari araba ngabo uretse umuntu uzi Jimmy ni muntu ki kuri wowe yego none se turacyari kugenda gake ya kugira ngo abantu baze kuva mu rujijo bya nyabyo ubukwe burabaye bubariyoneri batemeye ko bajya kumwe yamaze ukwezi atasubirayo kurumva yari yatsuruhushya Lionel byaje kurangira umenye ko yaragamije iki akemera gushora amafaranga akemera kuba gutakaze akemera gushoramo amafaranga ari hejuru ya miliyoni eshanu reka mfate miliyoni eshanu gukora narenga cyane ushobora no kurenga kuko burabuke bwari buhenze nibyo nanze kubera ko ntazo mubare neza uramutse ufashe nka miliyoni bahaye umupasteur wabasezeranyije ugafata byinshi miliyoni eshanu nizo zirenga ngiye mvuze amafaranga make cyane ashoboka sare iki bla bla ayo mafaranga ni amafaranga utapfa kwangiza uko wiboneye Lionel yaragamije icyo abizi neza ko atakomeje atazajyana umugore w'i Burayi mbo hariya ikintu gihita kigaragaza cyase nk'icy'abantu bagarukaho icya mbere urukundo n'impumyi
urabyemera urabyemera cyane urukundo n'impumyi iyo wakunze umukobwa wamwimariyemo wakunze umusore n'iki nubwo bakubwira ngo niki kizira bakuba mukubwiraho ntago wacyumva icyo ni cyambere ikindi bakavuga bati amakuru atuma batajya mu murenge ibyinshi yabimenye yamaze kuza hari amakuru menshi yaje ari muri myiteguro ashyashyashyana n'iki hari byinshi yamenye yamaze kuza kandi niba yamaze kuza urumva nanone ubushake bwo gushaka umugore cyane ubwo ati singe urota ubukwe bubaye n'iki nanye ngaragare n'iki kuko nanone mu isi bw'amabare nanone habaho no gukora hit vuguti nanone nundi igihombo nahombye byarangiye kama mbayambaye uriko umunyamideri ukomeye muri Amerika umu ex wa Kim wa Kanye West Kim Kardashian uzu umugabo sinibuka amazina ye bakundanye mbere ya Kanye West numura wa wundi we bakoze sex tape bakayikira ku kabari ariko umugabo yarazi ko ari ubukwe buririyo ariko ndi yashakaga ntuzagukora so bijya bibaho akaba yavuga ati rero nundi ni hahandi ndahombye ntezi indege mu byukuri tuvugisha kure ku muntu ba mu mahanga ntago wafata amafaranga uyatwike uteze indege gutega indege birahenda uyu munsi bana kube ngo utege inde imodoka iva Kigali ujya Rusizi nabwo ntibyoroshye hanzwe gutega indege amafaranga wavunikiye ayo wakoreye ku kizuba ayo wakoreye mu rubura n'iki uteze indege uje mu Rwanda ayo gusubira ayo gutegura ubukwe n'iki ntabwo nibaza ko yazaje muri theatre so nibaza ko nanone nimba amaze kuhagera gabone ibintu bitagishobotse n'iki avuga ati umugore arambabaje arantengushye ati nangire kamwihimureho niyemeze hazavamo hiti ariko nanje mwereke ko nyine nanje nihimuyeho niko nibaza ko ariko byagenze kandi niko nabandi bantu bagenda babigarukaho avuga ati nanone nsubirire yaho ngaho nta kintu nanje nkoze kimusigira isomo kuko we kuba batarasezeranye mu mategeko we yarazi ibyo arimo ntabwo mwasezerana mu rusengero pizo uri mu diaspora wabuzise ko umugore azinjira mu gihugu cyawe gute wenda hari abinjira mu buryo bwo gutera injuga yego hari abinjira mu mahanga bagiye vuga ati barahunze n'iki ariko mu buryo buriyo muri buryo buri official ugomba kwinjiza umugore cyangwa se umugabo wawe mwarasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko bundi nawe ndi kureba ibitekerezo by'abantu batandukanye ubundi imwe mu mpamvu ikomeye impamvu ni nyinshi zishobora gutuma umara imyaka itatu cyangwa irenga itatu urwana no kugira ngo uzane uwo mwashakanye mu bihugu by'Iburayi ariko biterwa n'igihugu imwe mu mpamvu ikomeye cyane ni ukureba kuri ku bushobozi bw'umuntu cyangwa se ku mafaranga afite kuri konti yiwe hari n'abatekereza yuko kimwe mu bintu byatumye Lionel agirana ibibazo na Bijoux ni ukubera kumujyana iburayi byatangiye kugorana kandi Bijoux aribyo yashakaga abandi bati Bijoux yabonye bitangiye gutinda aravuga ngo reka mbivemo kuri icyo ngicyo oya gute se umuntu ari burayi ubuse imyaka yose ahamazeyo nimba yemerewe kuza gushaka umugore ngo mujyaneyo yaje gukora ubukwe byose aba uzabaze abantu baba mu mahanga ajya kuza byose yarabiteguye yarabajije n'iki ese amafaranga mpembwa hari amafaranga ubuhembwa ari makeya atakomera kuzana undi muntu ko uwo muntu abaje kumutwaro kuri icyo gihugu na cyane cyane hari ibihugu bimwe na bimwe by'Iburayi no muri Amerika na Canada iyo ufite nk'abana hari amafaranga baguha yo gusupportinga abana ariko nk'iyo uri umwe hari urwego uburiho n'amafaranga uba uhembwa utemere kuzana umuntu ngo azi kubera umutwaro ku gihugu ajemo iryo gero hari amafaranga agomba kufita kuri konti nayo uhembwa ku buryo niba ugaragaza ko ugiye kuzana umugore uzamutunga ntazamutwara ku gihugu ntago nibaza ko Lionel yakora ikosa ntago ndi gushyigikira Lionel ntago ndi no kuranderwa ari ndimo ndakomanta hagati no hagati hatagira uvuga ngo ndimo ndavuga neza runaka cyase ndimo ndagaragaza realite ibiriho n'abantu baba bari mu mahanga n'iki wenda baze kwandika muri commentaire basharinge n'iki kiganiro bagende batanga ibitekerezo iyo uri mu mahanga hari urwego rw'amafaranga ubuhembwa ukabutemera kuba wazana umuntu ikindi iyo uri mu mahanga bwo ndavuga hanze ya Afrika kuko uyu munsi ushatse kujya Uganda wajyayo ushatse kujya hehe wajyayo ariko hanze Rwanda mu Burayi muri Amerika hari n'urundi rwego uburiho ukabutemera guhita uzana umuntu tuvuga urugero hari umuntu uri muri kimwe mu bihugu byo mu mahanga muri ayo mahanga mu Burayi muri Amerika ufite ubwenegihugu undi nta bufite uwo ngo ufite ubwenegihugu naza n'umuntu biri bworohe bishobora gutwara amezi arindwi bishobora gutwara umwaka bitewe n'igihugu ariko naho bishobora gutwara imyaka igera muri itatu muri ine bitewe n'uko umuntu akoze ubukwe ariko arabizi neza ko ntabwo arabona ubwenegihugu ibyo byo biba bitandukanye ntabwo rero wavuga ngo Lionel ngo nta bushobozi ngo yari afite ngo bwo kujyana ngo Bijoux ngo mu ntuza kandi agomba kuza azi neza ko ibyo byose abyujuje so
But abantu rero uyu munozi ndeba comment antu batandukanye bati umunsi w'ubukwe bwa Bijoux wageze umusore wo kugisenye aramurongoye aramutwaye ubukwe burabaye birarangiye ibya uwo musore na Bijoux byajanze gute byamenyekana gute byo biravaye bikajya uwo musore w'igisenye se erega buriya bajya bavuga ngo ikintu kitwa ibanga ngo ni rya babiri iyo haje mu wa gatatu ararimena kandi nanone tuvugisha ukuri uyu munsi wenda mvuge nk'abantu badakurikiye nimba mbwiye nk'ibanga umuntu w'umugabo afite umugore biragoye ko yabihisha umugore we uwo mugore nawe afite unishuti y'umugore uwo mugore nawe afite umugabo we ugasanga amakuru ageze kuri Sibomana ageze kuri Pezo ageze ku bantu badukurikiye ntabwo bavanga urongo byageze hanze gute biri mu bantu ijambo buriya niyo bavuga ko nubwo bangu ibanga ni rya babiri ibanga burangiye nemera ko ari ry'umuntu ku giti cye warubizi ko hari nk'akazi umuntu ashobora kuba akora mu gihugu cyo mu isi rikaba ari ibanga ry'akazi kuryo n'umugore batarimubwira n'umugabo batarimubwira rikaba ari ibanga ry'akazi nibaza ko ibanga niri gucikwa ribwira umuntu akarivuga uzamenye ko nyine n'umuntu none se kuko wa mugani ikintu ndi kwibaza uyu musore kuko ubukwe bwageze nyine uruhe jimise wajya ntago ubukwe ntago buragira ngo ubu ni ngo babirimo imyiteguro irarimbanye gusa nanone abantu bakibaza bati se kuki Bijoux akundana n'umusore batandukana ako kanya gata fatiraho ku wundi bigaragaza ngo akiri kumwe na wa wundi abafite undi hafi batendetse kunanone bakavuga ati Bijoux ntabwo ashobotse ku buryo yatendeka se afite utinye idarapo ry'igihugu ni dapo twubaha abantu bakomeye bo mu isi haba ari mu Rwanda haba ari hanze idarapo ry'igihugu rirubahwa niyo perezida agiye kurahira perezida w'igihugu icyo ari cyo cyose afata ku idarapo nimba rero batarafashe ku idarapo nibaza ko nta kintu baba bikanga kuneza nibyo dutangira ikiganiro twavuze ngo baratandukanye bategeze bajya mu rukiko twabyita ngo ukise kandi bakoze uko twarabubonye bahambaye neza bukwe bwiza Bijoux yari yaberewe umusore yaberewe bimeze neza ariko se ntibagiye mu rukiko ariko se aba bantu bose ko wa urumva kuva barabajije amakuru ya bose hari impamvu wabibazaga no kugira ngo bimenye nge ndi umunyamakuru rega yego hari abantu muri comment hari abababajwe n'ibyo mwavuze kuri Bijoux kubera ko bamukunda hari n'abababajwe n'ibyo mwavuze kuri Yonere kubera ko nabamukunda hari n'abababajwe na famiye yose muri rusange waje gusanga Rino yafite maye makosa muri bino bintu waje gusanga Bijoux afite aya makosa muri bino bintu bo amakosa burumwe afite rimwe na rimwe wenda mpere kuri cyo wabuze cy'abafana abafana rimwe na rimwe bajya mu murongo bakabogama bakumva ko umustari wabo bafana nta kintu kibi cyamubaho ari byiza gusa niki byaba ari nikosta yakoze cyangwa se ibibi yakoze bagashaka kubikesha nyine ngo bigaragare ko ari umwere ariko turi abantu ikindi umustari ni umuntu nkatwe twese urakora ikintu nyine kigita kijya hanze ahubwo bagomba gusapotinga wa mustari bashyigikira mu byamubaye uko byaba bimeze kose nese ubu ngubu dufate ibara ry'umweru turyita umukara nese ntiyakoze ubukwe bwarabaye nese tuvuga ngo yakoze umurenge atarawukoze nese tuvuga ngo yagiye Belgique ataragiye nese tuvuga ngo ntiyasibye amafoto y'uwo bakundana kuri Instagram kandi ntiyasibye ibyo byose rero ni ukuvuga ngo abo bafana twese tugira abafana natwe tugira abo dufana n'iki nkanjye ku kiti cyanjye ntabwo nishimiye kubona ikupure ya Kim Kardashian na Kanye West itandukana sinishimiye kubona Rihanna akwitwa na Chris Brown akamukomeretsa n'iki niho ngo twese dufite abo dufana tuba twifuza ko ari byiza byonyine byababaho ariko bagomba no ariko nanone hari n'abandi bafana b'indyarya tugiye mu muziki gatoya ugasanga umuntu yarisaraje ngo afane umuntu umuhanzi runaka ariko ukamubaza ngo uwo muhanzi ko amaze gusohora album eshatu kuri umufana w'ukomeye umaze kuguramo album zingahe ugasanga niba abandi bajyana amafaranga 300 kuba DJ bakishye ndirimbo nka 100 ngahe iyo uri umufana ukomeye uragenda ukagura album y'umuhanzi ukamuteza imbere so abo bafana rero birinde kugenda gutwarwa n'amaranga mutima bakigikira uwo bakunda mu bibi no mu byiza nimba yatandukanye bamukomeze bamuhumurize n'iki bamwandikira message nimba yateye imbere bamusupportinge mu cyama cyamuho cyose wasanze rero amakosa rero
amakosa aba yabayeho hagati y'abakundanana cyane cyane abantu b'ibyamamare nta gitangaza kirimo ni kimwe n'abandi bastari bose ntago baba barapfuye amafaranga muri bose nta uburarangwa bwirwe nta ufite icyo cyo kwambara n'iki ntibapfuye amafaranga bapfuye kuba ubunyangamugayo mu rukundo nibyo njya mbwira abantu nimba wiyemeje gukundana n'umuntu mesa kamwe abo umwami wawe cyase umutware wawe umwami kazi wawe umusumbisha abandi bose vuga ngo nimba niyemeje ibyo nakoze byose byarabaye umubwiza ukuri vuga ibintu byose ndabiretse haba aranyura ku ruhande bakugerageza uhita utegeza ko bari bamaneye ko baza kunekera wa musore cyase wa mukobwa cyase bashaka kugusenyera usenyurwe umutezo muhoro uzarebe iyo umuntu yamaze kugaragaza ko yinjiye mu rukundo ari umusore mukobwa abigitsina kiri opposite yike batangira kumwataka ahubwo batangira kubona ubwiza bwe iyo kiri umuserebateri uri umukobwa ubusanga nta muntu kwita ariko wamara kugaragaza ko wateye intambwe yo kunja mu rukundo bagatangira kugabaho ibitero no ku musore nuko nguko so nibaza ko n'ubunyangamugayo mu rukundo butabawe abantu bazatungurwe Bijoux nibabona yongeye kurongorwa n'undi muntu cyangwa bizaba ibintu nta gitangaza kirimo kuko berako ngira ngo haje bita Mustafa Kido bafitanye n'umwana ngira ngo iyo nkuru yaravuzwe haza undi musore we yasubije impeta byaravuzwe nawe yarabyivugiye haje Lionel Sentore umwishywa wa Intore Masamba nawe ubwo avuyeho haje Jimmy nibabona rero ashakanye na Jimmy ubukwe bwiza bazabyariho ngo nakobwa ariko nanone umuntu akibaza ngo amaherezo azaba yahe kubera ko inkoni kubise mukeba uyirenza urugo ibibaye kuri Lionel ibibaye kuri Bijoux byakagombye kuba isomo ku bakobwa bose no ku basore bose ngo ibyabaye kuri uriya kuki bihora biba byirepeta bibaye kuri uriya kuki abantu tudakora amasomo Abantu wa mugane bavana ireso mu buryo ntitukavuga ibintu none ngo birangire gutyo ntasomo. Bavana ireso. Isomo nibyo nkunda kubwira abantu iyo cyose mbonye abantu mbwira tubinyangamugayo mu rukundo ari abasore tuvugisha kuri mu basore muri twebwe harimo abasore bazima hari n'abasore batari bafatafata no mu bakobwa nuko nguko hari abakobwa b'umuco abakobwa barezwe bubaha abagabo niba mwinje mu rukundo nyine ni wowe nawe aba hakaba n'abandi nyine bica izina ry'abakobwa muri rusange nongo nimba bemeje kujya mu rukundo rugemo winde gutendeka ariko nawe usaba ko bakubaha nawe ugaragaze urukundo rw'ukuri abantu bagaragaze urukundo rw'ukuri bubahane bakundane birinde nimba yiyemeje gukunda pizo ntagira undi muntu aguharikaho ariko bibe kuri buri ruhande nicyo ngiye mbona ko tugomba kuvanamo isomo bitabaye ibyo ngibyo Lionel byanze kunza ubu ngubu hari arababaye Regana Bijoux nawe arababaye na Bijoux regana ubu ngubu ariko nanone ikindi abantu bagomba kumenya nta muntu winjiye mu buzima bwa Bijoux na Lionel ngo agiye kubatandukanya cyangwa se agiye gusenyera urugo ari mushyashya kasi biragoye ko wavahangaha ngo uje kwinjira muri couple nshyashya utari usanzwe uzenye n'umukobwa ngo bishoboka byanze bikunze umuntu wasenyeye Bijoux na Lionel cyase wasenyeye Lionel ashobora kuba ari uriya Jimmy cyase umwe mu bakundanye mbere na Bijoux byanze bikunze niko nge nshobora kubitekereza ntabwo ari kujajinga ariko ni igitekerezo cyanjye nabandi batanga ibitekerezo byabo muri comment niki niyo mpamvu uyu munsi nimba ari muhe byiza na Jimmy ushaka kwibaza ngo kuki yemereye ko Lionel aza mu buzima bwe kandi na Jimmy ahari yego so abantu bakunze cyangwa se bakundi couple kubera ko ndabivuga gutyo nkaho nteganya ko bitararangira burundu umusherenge kino kiganiro kigere ku bantu benshi cyane kigira miliyoni imwe nibura hari nagize amahirwe ndakubanye nubwo narinje ngo tuganire kuri ibi bintu kubera ko nari nusa ko wabikomojeho ndavuga ndereka nkuzana wa mugani uturamburireho hari ibintu njya nagiye nkunda kubonana n'abandi bagenzi bawe bamwe ntarivuze kuvuga amazina ariko wenda ndavuga we niwe nabonye ngo mugurisha ngo abafollowers ngo mugurisha ngo like ngo mugurisha ngo views ngo mugurisha ngo iki ndavuga nti ngiye bira bintu no gupapira bira bintu nta nubwambuze bushukana rwose ahubwo ari bizaba nkurikiranira ibi bintu byanyu bibari byo cyangwa muratubeye none se yego ushaka kubyita ubwambuze bushukana ariko se tuvuga urugero turi mu isi ya digital mu isi y'ikoranabuhanga tunashimira n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda burangajwe imbere na nyakubahwa Paul Kagame uzana abashoramari bakatuzanira internet yihuta iminara bakayubaka n'iki digital transformation ni kuvuga hari platforms zitandukanye ari Instagram, Twitter, YouTube kandi bitunze abantu barimo nawe kufite nawe YouTube channel si byo bimeze se ariko
nimba ufite Instagram ukambwira uti Sibomana ndashaka abafollowers 10,000 tukumvikana amafaranga narangiza ukayampa nkagwa abafollowers bakajyaho hari ikibazo wanshinja se ikibi bakora se nibyo nkubwira nyine ikibi nuko navanga ngurisha abafollowers ukampa amafaranga yawe namara kuyafata ugateza ko mbaguha ngahebe icyo giye koko mbangushutse bikaba byanavamo icyaha ibintu gasi bya social media no muza busanzwe niki ibintu byose umuntu agomba kwitwararika ariko nimbuguza abafollowers nkabaguha nta kintu wanshinja nimbuguza abafollowers bo kuri Twitter nkabaguha nta kintu wanshinja nimba ushyize video kuri YouTube tuvuga urugero urumuhanzi nkahita ngushyiraho miliyoni ku munsi yaba views bakajyaho wanshinja riches nta na kimwe so ndabigurisha rero ngurisha abafollowers bo kuri Instagram kuri Twitter aba views ba YouTube aba watching time aba subscribers ubu ngubu noneho na comment ushaka gushyira ifoto kuri Instagram yawe nkashyiraho like nkashyiraho views ku ka video nkanaguha comment ariko wewe wiyandikiye ukazima nkazishyiraho nibikorana buhanga rigeze no kwenda mu Rwanda mu Rwanda turi muri Afrika ikindi u Rwanda n'igihugu kiri kwihuta mu iterambere hari n'ibindi bihugu wenda by'abaturanyi twatambutse ariko turebye amaso tukambuka hakurya muri Amerika za Hollywood bya bumva bavuga ko umujyi bita Los Angeles muri leta ya California bawitira ko ari umurwa mukuru w'isi mu bigendanye n'imyidagaduro bo babimenye kera babijyaje umusaruro tugisinziriye uyu munsi rero biracyari bishyashya mu matwi y'abanyarwanda na cyane cyane bari ku mbuga nkoranyambaga n'abandi bataziriho iyo ubwira umuntu rero ngo ngurisha abafollowers aribaza se abafollowers bavana ndabarangura ndabarangura no kwishakirishiza imibereho urumva eh nawe urarangura ndabarangura nkabarangura ba views n'iki nkabagurisha ukabuba defyano uvuga tuza ndamumeneraho ya urabamuhandiki ubuzima gusa ngira ngo wenda hari n'inkuru nshaka biri tarase wese cyangwa se biri authenticity yabyo bwo nokuvuga ikintu bimeze hari nge mbikora mu buryo bwizewe kubera ko harakana renge kuva kwinjiza mose nakwavugaho ni nko kuri internet ukirika hano hamwe bagataho ngo kirikana hariye ukirikana hariye ariko nda icyo nshaka kuvuga nuko hari ababikora mu buryo ubuzima naba urabiza harano hanze hangaha bakunda ibintu bya makeya hari utuntu two kwa application usanga abantu bagenda bapapera bashakisha ngo dutanga abafollowers niki hakaza 15 ugasanga mwende ibyo ngibyo by'ubuntu bishaka guteza ikibazo kuri account yawe ikaba yaba suspended kuri Twitter ikaba yavaho cyangwa se kuri Instagram igahura n'ibibazo bakayikuraho ariko impamvu bino dukoresha byizewe nuko amafaranga avaho tuvuga urugero nimba umpaye amafaranga tuvuga urugero ni umpaye amadolari 10 iyo bamaze kuyakata nkaguha abafollowers bawe nimba tuvuga urugero ngo 500 cyangwa se 1,000 ni urugero amafaranga bamaze gukata nimba ari YouTube guza aba subscribers aba views nimba ari followers ba Instagram Twitter banyiri Instagram hariho percentage yabo agace bafataho ntabwo baba bafasheho ako gace bafasha amafaranga yabo ngo bagaruke baze gufunga ibyo bintu uri gukora biba byemewe n'impamvu usanga yenda rimwe na rimwe hari ukuntu bavuga ngo birahenze ugereranyije n'abandi babitangira ubuntu ariko byanze bikunze iyo ugiye no muri restaurant ya makeya hajya uharwarira mbi wifuza kuri menshi ariko iyo ugiye ukayipura iguhenze nta kibazo na kimwe wagira niba ibi rero ushobora gutanga amafaranga yawe nkaguha abafollowers bari iyo batavaho ushobora kugura comment washyira ifoto kuri Instagram nkaguha comment ariko wewe waziyandikiye ibi ngibi ubu ntibirebe ibyamamare gusa muturage usanzwe umuturage usanzwe ariko wikoreshereza ka Instagram cyakati iki nicyo gihe cyo kugira ngo batugane tubigishe nje do ntago ntandukanye n'abandi bavuga ngo kanda hano niki nje ni ibintu nigiye n'izi bintu bya social media nahawe amahugurwa y'amezi atatu tunashimire icyahoze cyitwa Media High Council ubucyavuyeho kufatanya na RMC Rwanda Media Commission bagendaga bazana abantu b'impuguke mu bintu hariza 2017 bazana umwe expert mu bintu bya social media n'umunyakenya n'umuntu mpuzamahanga z'ubwenge bwinshi cyane so mfite na certificat yuko n'izintu bya social media ntago rero nkora ibintu bya social media byo gupapira ngo bakanda hangi so ntago rero akuri na smart cyane n'impamvu uhora no mugakuti urumva barayigo ndinda yaraje urasa neza cyane abantu bumunyegere ikindi mpamagarira abantu abashoramari bo mu Rwanda cyane cyane ba muri Kigali bagana abantu bakoresha social media bashaka kungana bashaka no kugana abastari bakumbuga nkoranyambaga baze kuri ku ma televiziyo yacu tu baze kuri Max TV mubamamarize kuko umukobwa mwiza wabuze umuranga aheze mwanyina icyo kinyarwanda bavuga uyu munsi abantu barasobanukirwa social media
ikindi nk'umuntu wabyigiye urabizi ko bitangaza makuru biri official hanze ahangaha bitari bizino mainstream radio televiziyo za website n'iki urabizi ko mainstream bigira abanyamakuru abanyamakuru bagira ba chief editor no ngo nta nkuru inyuraho chief editor tayemeje yego uyu munsi si tugezemo si mu Rwanda gusa ni ku isi yose social media zimo ziraniga itangaza makuru iri official ni nayo mpamvu n'igitabo official gikoresha itangazamakuru rya mainstream okay. Kuko nibindi babiri official karakanyuzemo ni no mpamvu ni sabira wenda ni gitekerezo cyanje itegeko nshingarira binyemerera gutanga igitekerezo cyanje ngisaba wenda ubuyobozi niki inzego zibishinzwe bazarebe ukuntu nimba hajyaho mu Rwanda nimba hajyaho ikigo cy'igihugu gishinzwe ibintu bya social media kuko uzarebe inkuru zitraininga cyane muri kino gihugu bikora iki cyo kigo kikaba gishinzwe iki cyaba gishinzwe ibintu bigendanye nda haba ari gutanga amahugurwa mu bintu bya social media ku social media zitunza abantu urabizi inkuru zitraininga hanze hanga ibyinshi byinira kuri social media kumbuga nkoranyambaga so noneho uyu munsi umuntu ashobora usanga nk'umuntu ashobora kuba afite abafollowers benshi bite n'ukuntu yaramutse akaba yaposinga ikintu kikaba cyajya gute cyayobya abantu cyase kikabayobora cyase cyake confuse cyase gigatuma abantu batajya bajya mu rushijo niki izo mbuga rero nuko ngo haramutse habayeho nk'urwego rushinzwe rusha gutanga amahugurwa rusha kubyigisha rukabisobanura abantu tuvugurugero nk'uko kuno nabyize hari ibyaha bikorwa ku mbuga nkoranyambaga hari amakosa ahakorerwa akaba yagufungisha akaba yagutesha agaciro ingira ngo urabizi hari abacururizaho igitsina ari mu gihugu cy'asinyambukiranya imipaka hari abacururizaho ibyo byabwenge abacururizaho abantu niki ibyo ni ibintu abantu babakwiye kumenya ariko bikorewa ku mbuga nkoranyambaga nibaza ko ndahagiyeho nk'ahantu ku buryo umuntu avuze ngo mfite ikibazo cya social media ndajya kubaza hehe nese uyu munsi w'amagana ugize ikibazo cy'igena social media wajya kubaza hehe nibaza ko ndandi cyari igitekerezo cyanjye bwite nkuko n'undi wese kandi ni cyiza vraiment ni cyiza kuko uyu munsi urabizi ko harano bahura n'ibibazo byakore babyitango ni cyber crime ibyaha bikoreshwa ikoranabuhanga gukorerwa kuri murandasi ariko si uyu munsi ukeneye ndavuga uti ndashaka kwihugura wabareza hehe wenda nkanje nagize amahirwe ntago nabikandagiza abantu niyo mpamvu ndifuza ko uwanyigira namufasha nkamuha ubumenyi kuko anytime ubuse jo muri sina yimfuye meze umwuka sina kubijyana se ariko si nibanga ariko nka wa mwami abanyarwanda bita ayandi mazina kubera ubwenge yaraza akabujyana oya ngiye ngiye ariko ndatandukanye nta muntu wanyegereye ngo ngwambwira ati mfasha ariko ntago twari kubimenye twari kugira nawe wanze kubitanga ariko burabibabwiye baze bakwegere so by the way naryohewe n'ikiganiro twagiranye Sibomana yageze neza cyane bimwe mu bintu twaganira ngaha bimwe biba bishingiye ku bitekerezo byacu bwite ibindi ku makuru aba yaragiye avugirwa hirya no hino ayo dufite igihamya ne tudafite igihamya ariko aba yavuzwe kugira ngo dukore clarification cyangwa se clarifications kugira ngo abantu nyine bagire ibyo bamenya ngira ngo mumenye byinshi cyane bijyanye n'urugo rwa Bijoux murudeka yageze neza cyane yaguhaye amashusho meza vraiment urasa neza abantu bashenga kino kigano kigere kuri gushimisha ni kigira miliyoni imwe uburyo nitugara ubutatu byaza dusoma n'ibitekerezo by'abantu miliyoni 1M kabisa so nivyo ngivyo rero numero numero abantu bashaka kunyandikira kuri WhatsApp ndashaka abashaka ariko gukoresha izo services yego ntagara abashaka kukubaza ibindi kuri WhatsApp ashaka kunyandikira akamenyetso ko guteranya 250 783 442 74 iyo numero ushaka kuyihamagara nayisubiramo akamenyetso ko guteranya 250 783 442 74 nibyo ngibyo rero ndamushimiye cyane muduhe ibitekerezo kandi musharenge kino kiganiro munakore subscribe kuri Max TV, of course, because episode, that's my name, Kaboom.